Yes, ni Habineza TV. Aka kanya tugiye kuvuga ku myidagaduro. Ese Ayra Starr birakwiye ko adusuzugura akanga kuza mu Rwanda mu gitaramo? Nibyo tugiye kuganiraho hano kuri Habineza TV. Murakoze. Minsi yashize umuhanzikazi w'umunya-Nigeria Ayra Starr yagiranye ibiganiro n'imwe muri sosiyete zisanzwe zitegura ibitaramo bikomeye mu Rwanda, bigamije kumutumira gutaramira i Kigali. Bananiranwa kumvikana bapfuye amafaranga uyu muhanzikazi yabaciye. Amakuru avuga ko Ayra Starr yagiranye ibiganiro n'iyi sosiyete yifuzaga ko azataramira Abanyarwanda mu gitaramo cyagombaga kuzaba mu Ugushyingo 2024, birangira bidakunze kuko amafaranga yashakaga n'ibyagombaga kumugendaho bitari bihura n'ingengo y'imari bari bafite. Bivugwa ko kugira ngo Ayra Starr ataramire i Kigali byasabaga ko yishyurwa 150,000 by'idolari, ni ukuvuga arenga miliyoni 200 z'amafaranga y'u Rwanda. Uretse aya mafaranga yasabaga kandi kugira ngo abashe gutaramira i Kigali, Ayra Starr yasabaga ko yagera i Kigali ari kumwe n'itsinda ry'abantu byibuze 18. Uretse amatike y'indege, abagombaga gutumira Ayra Starr babitekerejeho basanga bishobora gutwara ari hagati y'250,000 na 300,000 by'idolari, ni ukuvuga arenga miliyoni 300 cyangwa se 400 mafaranga y'u Rwanda. Ibi biciro bihanitse byatumye abagombaga gutumira Ayra Starr bisubiraho, basubira kuri lisite y'abandi bahanzi b'ibyamamare muri Afurika ariko badahanze kugeza kuri urwo rwego. Ibi rero ni ukuvuga urwego rw'abahanzi, buri muhanzi urwego ariho nirwo rutuma aca amafaranga runaka. Ashobora kuba yumva amaze kugera kure akaba ashaka amafaranga menshi cyangwa amananiza, ariko ntabwo aribyo byagakwiye kuba umuhanzi yitwara kuriya. Ngiyi impamvu Ayra Starr mutazamubona mu Rwanda.